Ibisanzwe isaha nk'iyi ngiyi tuba twinjiye mu kiganiro menya guteka, kiganiro twigiramo gutegura amafunguro menshi agiye atandukanye. Ni ukuvuga ngo duhera hasi tukageza ku musozo aho ibiryo byahiye, duhera kubereka ibirungo turi bukoreshe mu gutegura amafunguro yacu, tukageza aho tubirya tukumva nimba bya biryo biryoshye. Iyo nsanze bitaryoshye ndabivuga, iyo nsanze biryoshye kandi nabwo nshimira chef twabanye. Ntago mbatindira, uyu munsi twinjiye mu kiganiro menya guteka, aho tugiye kubatekera ibiryo bisanzwe buri muntu wari wese ari mu rugo, ari ahantu henshi agiye atandukanye ashobora kuba yabitegura. Ntaratangira, ndacyari kumwe n'ikirungo Asante nk'uko bisanzwe, ikirungo ushobora kwifashisha mu biryo byinshi bitandukanye, yaba mu bishyimbo, yaba mu isosi, yaba mu makaroni, yaba mu nkoko. Ahana hariho hose ushobora kubakoresha ikirungo Asante, ushobora kugisanga mu maduka agiye atandukanye mu gihugu hose. Utu tubiri ushobora kutubona ku mafaranga 50 gusa. Urumva ko ni amafaranga make cyane, kandi ukarya ibiryo biryoshye bisa neza kandi bihumura. Bitangiye kumumurira. So ntabatindiye, uyu munsi mfite chef wawe ndubizobereyemo koko, akaboko ke ndakizeye, agiye kudutekera ibishyimbo. Abantu benshi dukunda ibishyimbo, ariko uyu munsi ibishyimbo agiye kudutekera arabihindura inyama. Ndabizi neza, ndamwizeye. So icyo ngusaba, kurikira ikiganiro menya guteka kuva gitangira kugeza gisoza, ubashe kumenya uburyo bwiza wategura ibishyimbo biryoshye cyane. Muri kumwe nanjye umufasha Fabiola, mukomeze mudukurikire. I'm Somesh from India, and today I'm going to cook beans using the Asante spices. Thank you so much. Yes, agiye kudutekera ibishyimbo biryoshye cyane, ariko turi kumwe n'ikirungo Asante, icyo kiribuze kudufasha mu buryohe bw'ibishyimbo byacu tugiye guteka. Ndagira ngo mbabwire ngo mukomeze mukurikire ikiganiro Umuhinde agiye kudutekera. Nawe muzika abanyarwanda yo muzi guteka ibishyimbo, nawe agiye kudutekera, twumva uburyo biryoshye cyane. Our ingredients. This is onion, garlic, green pepper, ginger, tomato, and we are going to start. Yes, nkuko abivuze tugiye gukoresha ibitunguru, tungurusumu, tangawize, tugiye gukoresha nanone inyanya ndetse na poivre. Ubu turatangiye. So we go. This is our pan, and we're going to put oil. Tukoresha amavuta make cyane. And wait for some time to warm. Then we add our ingredients. Yes, tujye gutegereza iminota mike cyane kugira ngo amavuta yacu abashe kuzamuka, hanyuma noneho dutangire gukaranga ibishyimbo byacu. Ibishyimbo byacu biraza kuba biryoshye. Mutegereze, muraza kumbwira. We put first garlic. And we wait for a little time to. And also ginger. Yeah. Then we put ginger. Aha, ni ukuvuga ngo mu mavuta yacu tumaze gushyiramo tangawize ndetse na tungurusumu. Wait for some brownness. Then we add our another ingredients. Yes, tugiye gukomeza kugaragura, hanyuma nyuma yaho turakomeza dushyiramo n'ibindi birungo, aho tugiye guhera ku bitunguru kugira ngo nabyo bize kubasha gufata amavuta. Ikiganiro nimenya guteka, turi kumwe n'ikirungo Asante. So now we put an onion. Tumaze gushyiramo ibitunguru twakase, ntago ari duto cyane, mu by'ukuri bigiye biringaniye. Continue. And now we're going to add green pepper. We are going also to put green pepper. And
And then we add tomato. Hanyuma igitunguru cyacu gitangiye guhindura ibara tugiye gukomeza dushyiramo ibindi birongo. So now we need to add green pepper. Okay, tumaze gushyiramo poivron. And then we add tomato. Tukomeza tugaragura kugira ngo poivron zacu nazo zize gufata amavuta. Ibi bishyimbo murabona ko bibuze kuba biryoshye cyane. So now we're going to add our Asante spices. This is our sake and I'm going to use. Ubu noneho tugeze muri wa mwanya mwiza dushyiramo cya kirungo cyiza gihumuza ibiryo bigatuma bisa neza ikindi bigahumura bikanaryoha. Continue to explain. And now we wait for some time. Bya bitunguru byacu byendaga gusa umuhondo urabona ko bimaze guhindura ibara ako kanya tugishyiramo ikirungo Asante. Nyamuneka nawe udukurikiye mu kiganiro Menya Guteka cy'uyu munsi ndagira ngo nkwibutse ngo ujye kuri boutique ahana hariho hose ushobora kuhasanga ikirungo Asante hanyuma ugateka ibishyimbo icyari igishyimbo kigahinduka inyama. Dukomeje kugaragura urabona ko rwose ibiryo byacu tutarashyiramo n'ibishyimbo byatangiye kuryoha nizere ko nta n'ubishidikanyaho. Now we add a little water. Hanyuma dushyizemo amazi make cyane kugira ngo ibirungo byacu bitaza gufata munsi isafuriya ahubwo isosi itangire imere neza. Byatangiye guhumura byatangiye kugaragara neza cyane ba bantu bakunda ibintu bitukura cyane urabona ko ikirungo Asante cyabidufashishijemo. Tumaze gushyiramo umunyu muke cyane urabona ko umuhinde kabisa ku gishyimbo araje abigira inyama afashishijwe n'ikirungo Asante. Ni ukuvuga ngo anariho hose ku mabotike atandukanye ushobora kubagura ikirungo Asante utupaki tubiri gusa ku mafaranga 50 ntuyarebe. Wa mwanya twari dutegereje kumenya ngo ese kuko tugiye gushyiramo ibishyimbo ese kuko biraza kuryoha wageze. Urabona bya bishyimbo twamaze gutogosa neza cyane tugeze mwanya wo kubikaranga urabona ako kanya hako guhumbya bise bihindura ibara. How is it? Yeah, good, but now we're going to wait for some time. And then we like how many minutes? Just not too much, only 5 to. Okay. Tugiye gutegereza iminota hagati y'itatu n'itanu kugira ngo ibishyimbo byacu bifate irange bifate amavuta bifate ikirungo Asante ubundi turakomeza mu kanya. Ikiganiro nimenya guteka ikirungo na Asante. Now it's time. This is ready, aba. Then we add tomato. Yes. And coriander. Yes. Nkuko bibona tumaze gushyiramo inyanya twari twakase tumaze gushyiramo na persile urabona ko rwose bya bishyimbo byacu bifite umutuku w'umwimerere hakiyongeraho icyatsi kigiyemo kibifashijwe na persile urabona ko rwose ibi bishyimbo si inyama. Ibishyimbo bitetse waba uri umusiribateri waba uri umutantine wo mu rugo ukabiteka mabuja wawe rwose kukongeza ni nk'itegeko. Some comments. So now our food is ready. Really? Yeah. Like right now? Yeah. Come on.
Umuhinde ati ibiryo byacu biri red. No kuvuga ngo ibiryo byacu byamaze kuba byaboneka ibishyimbo urabona birasa neza. So kubona umuhinde ateka gutya ibishyimbo gute wowe umunyarwanda utazi kubiteka neza. Ikiganiro menya guteka kirahari kugira ngo ubashe kumenya uburyo icyari igishyimbo ugihindura inyama, icyari igishyimbo ugihindura inkoko, icyari igishyimbo ugihindura inka. Aha hanyuma mu gihe twari turi guteka nabajije chef wacu nti ko abahinde nzi mukunda gushyiramo urusenda mu biryo byanyu kubera iki uyu munsi utashyize urusenda mu bishyimbo twatetse yansubije gutya. So because we have all ingredients our Asante spices so we didn't need extra ingredients and everything is there and it's good taste. Wow. Ya no aratubwiye ngo kubera ko twakoresheje ikirungo Asante ntago byari ngombwa ko twongeramo ibindi birungo nk'urusenda kuko urusenda rutuma ibiryo biryoha cyane mu gihe rero twari dufite ikirungo Asante ntago rwose twari dukeneye urusenda. Wow, urumva ko nawe rero ahantu uri ahari ho hose either you are home either you are your home and any restaurant. Yeah, like that. Yes, mujye uri mu rugo ahantu hariho hose ujye ubibutsa guteka ikirungo Asante. Reka nibiribanga abantu babagabo ushaka kubwira madame ati uyu munsi noneho naye ndashaka kugutekera hanyuma ukagenda ukagura ikirungo Asante nuramuka ugishyizeme je azakugati sheri wakongeye ukanekera sheri uteka neza cyane. So ibanga niri ni ikirungo Asante wagisanga ku maduka agiye atandukanye kwa Muzungu, kwa Papa Sava, kwa Papa Kibwa, kwa Rukara ahantu hariho hose ushobora kuhasanga ikirungo Asante kandi utu tubiri ushobora kutubona ku mafaranga 50 gusa aho kugira ngo ugure igitebo cy'inyanya ushobora kuba wagura Asante tubiri dushobora kuba twagukorera ibishyimbo imboga buri kimwe cyose. So reka mbasabe mwese mukomeze mugure ikirungo Asante. Amen. So tugiye kurya. Tugiye kurya ibiryo twateguye. Our food is ready now we're going to test. And let's enjoy. Enjoy. Yeah. Jari bishimbo byabaye inyama. Isn't good? Yeah, isn't good. And delicious. We may end up on a trip, Gija, near the Wabo Akaja nature. Oh, not Chinichin, she's a monarever. If you seem to be ready, Joshe, you could be the jump, would Ginyama be the sun is a bit of humura. The secret behind? Our Asante spices. Asante. Thanks for cooking with Asante. Advice to people who are watching us. My advice is personal. I'm everyday using Asante spices. That is very good, delicious, good food. And I advise to people, they use most good in Kigali, some good spices. So may we use also Asante in soup or it's only in? Yeah, you can use all foods. Soup, like vegetables and any other spicy vegetables. You can use, it's very good. Yes, nkuko abivuze no kuvuga ngo ikirungo Asante ushobora kugikoresha mu bishyimbo ariko ho icyari igishyimbo gihinduka inyama nkuko nabivuze. Ushobora kubikoresha mu isosi, ushobora gukoresha mu gitoki, mu makaroni, ibiryo ibyo ari byo byose ushobora gukoresha ikirungo Asante. So, let's continue enjoying. Yeah. Ah. Ah.
So mwabibonye uburyo twatetse ibishyimbo byacu bikaryoha nta rindi banga ni ikirungo Asante nawe aho uherereye yaba mu rugo ya muri restaurant ahantu hose uzajya wabwira ngo komande yanjye nyaboneka mushyiremo ikirungo Asante uherereye mu rugo ushobora kuba wakoresha ikirungo Asante udupaki tubiri na amafaranga 50 gusa n'uyarenze aha ni naho dusoreje ikiganiro cy'uyu munsi twari twabateguriye reka mbashimire mwese twabanye shimira wari uri ku buhanga bw'ibyuma reka mbararikire gukomeza gukurikira ibiganiro byiza BTN TV yabateguriye mwari kumwe nangiye umufasha Fabiola ikiganiro nimenya guteka ikirungo na Asante